hari abantu binangira kandi ukuri bakuzi Cyril Ramaphosa utagira ngo buri ukuri ntiyarakuze ku nkuru yanjye cyangwa se ku ruhande rwanjye na amateka asharira mabi kuko na mama nk'ubu ngewe sinzi naho yaguye nakabaye njye no kumva yinkavuga inti namushyinguye iwacu reka ngende njye kure ariko urumva ariko ibyo byose ndashimira nanone ingabo zarapiye zakuye aka gasuzuguru kasi episode niko nitwa reka twizere ko mumeze neza abantu badukurikira bari mu bice byo hirya no hino mu Rwanda ndetse na zimbizi z'u Rwanda by'umwihariko muri bino bihe bikomeye byo kubika ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi muri mategeko 1994 abanyarwandakazi inshuti z'u Rwanda muri rusange mwese mukomeje kubana natwe muri bino bihe biba abitoroshye tuba twibuka abacu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 biba ari ngombwa yuko tuganira kugira ngo kandi agahinda nikakaduherane kandi gahunda n'ubundi ni yayindi no kwibuka atwiyubaka niyo mpamvu uyu munsi twatwazanye abantu batandukanye kugira ngo batuganirize badusubizemo imbaraga kandi nanone baduhe akabando gashobora kudusunika bana twibutsa ku mateka kugira ngo tujye twibuka ko kandi tutibagirwa uyu munsi tujye kuganira na Gakumba Patrick mwamumenye nka super manager reka tuganire ibintu bitari byinshi cyane ariko nizera ko uyu munsi biribuze gusubizamo imbaraga mwese mutukurikira cyangwa se musanzwe mukunda ibiganiro byacu bya Max TV super ngo hayikaze urakoze cyane kasi episode mbere ya byose ndabanza gusuhuza abanyarwanda bose nanihanganisha bene wacu abanyarwanda muri ibi bihe bikomeye byo kwibuka abacu twabuze mu mwaka w'1994 muri genocide yakorewe abatutsi ni ibihe bitoroshye kuko ngire ngo ni ibihe biba bitwibutsa ibihe bibi twaciyemo kandi tugomba guhora tuzirikana ariko tunaharanira ko bitazongera kuba ukundi nuko ni ijambo ry'umukuru w'igihugu yigeze kuvuga ngo inkuba ntikubita ahantu kabiri rero ibyabaye byatubereye isomo ariko ritwigisha ko tugomba guharanira ko bitazongera kubaho ukundi ndashimira cyane ingabo zahoze ari zarapiye zahagaritse genocide kuko ngire ngo imana yonyine navuga ko ariyo yazikoreshaga kuko buriya urebye leta yakoraga genocide n'abari bayishyigikiye abajenosideri bari bashyigikiwe n'ibindi bihugu binafite imbaraga mu buryo bw'ubukungu n'uburyo bw'ibikoresho ariko Uwiteka Imana yayoboye ingabo zarapiye zishobora guhagarika genocide hanyuma dutangira kwiyubaka hatangira kubaho to restore the peace kugarura amahoro kubw'umwihariko cyane nanone ndashimira umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame wahanganye no gukura igihugu ahantu haremereye habi ibuzimu akagishyira ibuntu kuko twese turi abantu bakuru ukurikiye amateka y'iki gihugu guhera muri 1994 genocide imaze kuba ni ukuvuga ngo u Rwanda rwatangiriye ku busa rwiyubaka nta kintu na kimwe rwari rugifite haba rero mu buzima bw'abaturage haba kumvikanisha abanyarwanda bari bara bibwemo amacakubiri na leta yari iriho haba no kugarura icyizere mu biciwe haba no kubanisha cyangwa se kumvisha babandi bishe ko n'abari abantu bata bakoze ibyaha yego bagomba kubihanirwa ubutabera bugakora akazi kabwo ariko uva cyangwa se uvukana
na muri wa muryango waba bandi bakoze bya bindi yaba ari umwere ntabe yabizira mbese leta ntihore ahubwo ikaza ari leta igarura ubuzima bw'abanyarwanda ibyo rero uwa rubiyobe byose n'umukuru w'igihugu cyacu turamushimira cyane kuko ni ikintu gikomeye cyane kubona tugeza hanona ha mu myaka 30 Rwanda rumaze ruvuye muri ayo marorerwa tukaba dutangwaho urugero igihugu cyacu kigaragara ko ari igihugu ubuzima bwaragarutse buriya rero ijambo navuga muri macya nuko ikizere cyaragarutse kubera kugira ubuyobozi bwiza kandi ndakomeza kwihanganisha abanyarwanda nanabasaba ko dukomeza gufatanya tukaba hafi imiryango yahuye cyane cyane yiciwe yabuze ababo hari abantu babaye abapfakazi hari abantu babaye mpfubyi hari abantu babaye ibimuga bitandukanye kubera ayo murirwa babaye muri 94 mwaka wa 1994 ariko ntabwo dukwiriye kuba bakure kandi nibiganiro birimo biratambuka ndumva icya mbere navuga ruko dufite igihugu kandi byabaye ntibizagaruka habonetse ubuzima yego uyu munsi ejo bundi abantu bakurikiye igitaramo cyabere muri BK Arena kinyamibwa bari bafite topic nziza cyane ivuga ngo inkuru cyangwa se umutwe bari bahaye igitaramo inkuru ya 30 buri muntu wese kuri no myaka 30 abafite inkuru ye ashobora gusangiza abandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi turibuze kuganira no kutumwa mu byukuri ku bajene ku bakiri bato nyakwa president wa Republika Paul Kagame yakunda kutubwira ati iki gihugu abakiri bato we count on you rero baba bakeneye mu byukuri yo accountability mu bye yaba yabahaye babagomba no kwibutswa nyine bakanibutswa mu byukuri ni iki abifuza uduhere ku nkuru ya Superman ajya mu byukuri ku nkuru yanjye cyangwa se ku ruhande rwanjye imyaka 30 ishize u Rwanda tuvuye mu cyangwa se twiyubatse bushya kuko igihugu nabikubwiye nibwo cyatangiye kwiyubaka inkuru yanjye ibya mbere mbanza gushimira nuko njyewe mvuka naravutse nsanga sindi iwacu sindi mu Rwanda uvukira icyo amateka nyabwirwa n'ababyeyi banjye ko twatatanyijwe n'abatubujije igihugu cyacu baraduhungisha badutwara mu mahanga hatandukanye abandi bahungira Zaire Burundi Uganda Tanzania nge mvuka navukiye muri Tanzania ubu rero mu mateka yo kuvukira mu buhunzi nayo ubwayo urumva ko kuvuka utagira iwanyu ubwayo nayo ubwayo ni amateka asharira mabi kuko na mama nk'ubu njyewe yarapfuye apfa afite imyaka 7 sinzi naho yaguye urumva iyaza no kwitaba Imana ndi mu Rwanda iwacu nakabaye njye no kumva nkavuga inti namushyinguye iwacu reka ngende njye kure ariko urumva twabaga mu mashyamba za Tanzania aho rero bamushyinguye ubu habaye amashyamba inka zarahariishe ntiwanahamenya urumva twabaga mu mashyamba ari byo byose ni ingaruka zo kutagira iki igihugu kutagira igihugu uburo byabaga kuri je n'abandi niko byababagaho ari n'abari bari mu Rwanda bari bari mu muriro kuko bari bayobowe na leta mbi kuko leta yavanguraga urumva icyo gihe hari amacakubiri nta mwana wajyaga mu gisirikare atari uwo mu muryango runaka nta wajyaga mu gipolisi atari uwo mu muryango runaka harababuzwaga kwiga ngire ngo ni amateka ariho turayabona kandi ni ibintu bigaragara kuko umuntu arakubwira ati kera nta mututsi wigaga ngo atsinde umva ariko ubu ngubu nkuko leta yacu yitwa leta y'ubumwe n'ubwiyunge nuko president ijambo ryavuze ni igihugu gishingiye ku bumwe amacakubiri ntaho yatugeze ni igihugu gishingiye ubumwe nibwo bushobora gutuma igihugu cyacu natwe ubwacu tugaragara neza mu maso y'Imana ndetse tureke n'amaso y'abantu kuko icyo gihugu kiba gihezagiwe wa mugani w'Abarundi kiba gihawe umugisha ubwo rero mu myaka 30 cya mbere nziko ishize
nagarutse mu Rwanda kubera ingabo za RPS zimaze kubohora igihugu zigagarika niyo genocide burumva zagaruye abanyarwanda bari barahunze ya data yahunze muri mirongo muri 59 papa wawe ahungira Burundi ahungiye Burundi abanza kuba imushiha ahamara imyaka 10 amaze imyaka 10 ubuzima buranga umva umuntu aba ushakashakisha agenda ava imushiha ajya ibugande ibugande yahamaze ngira ngo niba ari 7 asanga niba ari 7 niba ari 6 nko muri iyo ajya mu nkambi z'impunzi nyine ibugande aho naho biba byanzeho ajya Tanzania ariho yashakiye mama ariko ubwo urumveho hose yagendaga kubera nta gihugu buzima bwari bugoye ariko akajya communicating na bagenzi be bari baratatanye gutyo baza kufatanya Imana irabayobora kuko baharaniraga ubumwe n'amahoro buri gihe uharanira ibintu bizima n'Imana biri kumwe nawe buriya niyo mpamvu uje ubona nta muntu ugira imigambi mibisha ngo imuhire Burundi Gwimuhire Burundi Burundi wende ishobora kuguhira munsi umwe ushobora kuvuga uti ndashaka kwica abantu cyangwa se ku distractinga kuzana distraction uka wende ukazana bomu gakubita nka hariya munsi umwe ndabikaguhira ariko ntibyahoraho kubera ko Imana ntibiri kumwe nawe rero impamvu Imana ari kumwe n'ingabo za RPA nuko zaje zifite imigambi myiza yo kubohora kugarura ubumwe kubanisha abanyarwanda nta numwe urutundi nkuko bibona hano muri iki gihugu nta numwe uri hejuru yundi nuko uvuga ngo ibi rero ni Imana ibyishimiye kuko igihugu kiba kiri blessed kiba cyarahawe umugisha cyarahezagiwe hano muri ibi bihe rero turimo byo kwibuka ni ngombwa cyane cyane twibuke twiyubaka ariko nanone tunashimira cyane byimazeyo ingabo za RPA zahagaritse genocide buri muntu wese ku mutima ajya avuga ati Imana yarakoze yadutabaye ikatuzanira inkotanyi zika kuko urumva iyo bitabuka abantu nabasigaye cyangwa se ni tuvuge ni impfubyi nabasigaye bose nta numwe ubukiriho ngo rugeze mugeze muri Tanzania na urugize papa wageze muri Tanzania yize muri Tanzania wambazaga urambajije nakubwiye ko navukiye muri Tanzania namanje kugura urugendo rwa data bunga muri 59 yabanje kuba Burundi byo byose ni amateka kutagira igihugu wambajije imyaka 30 yo ndashimira nako wamajije ya imyaka 30 ushize nk'inkuru yange nge personally cyambere manza gushimira nuko twagarutse tukabona igihugu kuko kutagira igihugu nge byangize ingaruka ikomeye nawe ngo nta mama kugeza ubu ngubu nzi yapfuye mfite imyaka 7 kandi sinzi naho namushyinguye wabyubishije ariko yaza gupfa ndi mu Rwanda yaza kwita Imana ndi mu Rwanda mba namushyinguye nk'ahantu nkajya ndeba nkavuga intera n'imva ya mama ariko kubera ko byabaye ndi mu mahanga amahanga arahanda nyine wabyubishije ikintu ndimo kukubwira imyaka 30 rero cyambere ndashimira ko twabonye igihugu cyakabiri habaye ubumwe acakubira arashira ko twabyumvaga byari bitekera siko bimeze nakuriye mu gihugu cy'ubumwe ari nabyo nk'umuntu w'umustari cyangwa se nk'umuntu nkanje ukurikirwa n'abantu benshi shishikariza n'urubyiruko igihugu cyacu cyasenywe cyane n'urubyiruko ariko nanone nirwo rwahagaritse genocide narwo ni abenshi mu ngabo za RPA bari urubyiruko abenshi numva ngo urubyiruko rwigishijwe neza rukora ibyiza ariko nanone iyo rwigishijwe bibi rukora ibibi rurangiza aribyo byabaye muri 1994 genocide yakorewe abatutsi buri cyambere ntanga iyo message mvuga ko twariyubatse twabonye igihugu ariko nanone habayeho n'iterambere abantu bavibuze mu bagi buntu abantu barakunda ntagaruka urukundo abantu barasangira buri ntibyabagaho abantu barasabana haba none ikintu bita kutarenganya ubutabera ubu mwana ariga
yakwitsindira kitsindira yatsindwa bakabona ko ari ubwenge bwe bumunanije ntujya mu gisirikare hariya ngo bakubaze ngo zane ndanga muntu nguru mutu nguru mutwa nguru mututsi barakubwira bati turashaka izi kondisiyo urazujuje injira turashaka izi kondisiyo zo kujya kukaza aha niba uzujuje fata akazi ngire ngo urabyumva ikintu mvuga iyo myaka 33 ibyo byose byakozwe personnel ku bwanje na mu ijambo rimwe navuga ko igihugu cyavuye buzimu kigibuntu koko kuko none ahangaha ni imibare myinshi u Rwanda rutangwaho urugero ibyiza ni imibare myinshi sinayivuga yose ngo nyirondore ni myinshi ujya kubona ukabona mu mukungu rurimo muri tourisme mu biki biriya byose ni iki ni ukubera good governance bonne governance ubuyobozi bwiza ibyo rero wabyumvishije bikozwe muri iyo myaka 33 Rwanda ruvuye buzimu rugeze buntu nigeze kuganira na Mutesikove arambwira ngo hari igihe rimwe na rimwe abantu baba bavuga ibintu byitwa ubuhunzi rimwe na rimwe mu by'ukuri batabizi cyangwa se badafite amakuru aravuga ngo nibyo bihe bya mbere bibi bibaho bamwe na bamwe hari igihe babikereza kubera ko batazi mu by'ukuri ingaruka zo kuba mu buzima bw'ubuhunzi awo yango bimunze cyangwa se ariko nuko waba babu mutinda ari kuri iwanyu ufite igihugu urabyumvisha nkubwiye ariko nuko waba mutinda ari kuri iwanyu nkubwire ibintu uzakurikirana abanyarwanda bari barahungiye nk'i Burundi umva amateka yabo uko babagaho Oso ni umuntu yariga gakigana n'umunyagihugu yatsinda bakamubwira bati ugomba kubona 100 arya babahagatiraga 85 n'ari 95 uwo ni impunzi umunyagihugu bakavuga bati we nubona 45 uzaba watsinze ariko ubwo urumva iyo difference iriho ibyo byaterwaga n'iki no kubashyiraho condition kubereka ko batari abanyagihugu urabyumva ikintu nkubwira kuko baba gari munzu nge nabaye muri Tanzania abanyarwanda buri ana bakoze inabagabo imunzu zarahunze zijya kwirwanaho umuntu ntafite umuha ibintu ntafite buriya ntukabona umukuru w'igihugu cyacu na kwa president Paul Kagame yigeze kuvuga ijambo aravuga ngo gukena ni mu mutwe impamvu ya jambo yarivuze none si impunzi ko zahunze nta kintu zigira ariko nyuma y'imyaka 2030 ugasanga umuntu afite nk'amagana 200 ugasanga umuntu afite etage hari abantu bahungutse akakubwira ati i Burundi twari dufite naravutse nsanga papa afite amamodoka 200 kandi utagira ngo amamodoka yise cyangwa se ababyeyi be barayabaraze ayo babaraze n'ababyeyi bayishatseho niyo mpamvu ngubwe ngabanyarwanda n'abakoze ariko ikibabaje ibyo wajya kubibona umuntu akabikwakira igihe ashakiye ndangarutse kuri ya statue y'ubuhunzi hano muri Tanzania mu 2013 wabonye ukuntu Gikwete wawundi wari perezida wa Tanzania wabonye ukuntu yongera gahindura abantu abantu bari bafite inka zabo warabibonye barongera baranyagwa bakwa inka umuntu akakwa inka akongera agasubira kuri zero cyangwa se agasubirana nyuma y'uko yari ameze kandi noneho ari no mu myaka mikuru adashobora kuba yashaka ibindi ntibyabaye biriya ni ibikwereka ngo muri impunzi ntacyo mufite nubwo mwororo yahiba byose ariko kisi igihugu cyanyu niyo mpamvu buriya habaho ibintu byiza izi gahunda za Rwanda Day ndazemera cyane buriya Rwanda Day ni nziza kuko havugirwamo ubutumwa bwo kubwira abanyarwanda cyane cyane ko bagomba kubuza ku investing iwabo abanyarwanda n'abakozi ntabikubwira abanyarwanda n'abakozi ni n'intwari niba utarubiza ubimenye buriya abanyarwanda n'abakozi ni n'intwari buriya nta muntu ushobora ku muri kamere yacu nta muntu ujya uganza cyangwa se ujya unesha cyangwa se ujya ushobora ku gukumira umunyarwanda kugera kucyo ashaka kugeraho ntibibaho muri kamere yacu muri kamere yacu ariko nakubwiye twagiye duhura n'imbogamizi zo kuba mu buhunzi warumbaje iby'ubuhunzi ariko kubera ko tukajya tukistura guringira abantu bagashaka ibintu byabo babumvishe za masisi bari bafite nk'aba Uganda ugasanga umuntu afite ariko bakabikwambura inka bakazikwambura bakavuga bati cyasaka gukubita cyangwa se akakwima uburenganzira bwawe kuko uri impunzi abana mu mashuri akanagucyura ati genda wa mpunzi bakagucira ugaceceka ariko ibyo byose ndashimira nanone ingabo zarapiye zakuyeho kagasuzuguru
kuko ako gasuzuguro zagakuyeho kandi ndashimira cyane umukuru w'igihugu cyacu kamanda kuko we n'umubyeyi kandi ni mukuru azi byinshi kuturusha nkanjye we yagiye kuva muri Amerika kuza kudutabara agira ngo tureke guhora muri ubwo buzima tukazaburaga bacu babyeyi bakabuturaga urumva ndanashimira abo bafatanyije kuko yari komanda yoboye ayobora neza abana nabo bakora neza tubona igihugu ariko iby'ubuhunzi ugiye kubivuga byo by'ubiceceka nto ni bibi cyane byo yego yego ngira ngo nyine kubimenye bituma nta muntu adashobora gucokoza cyangwa se gutekereza ishobora gutuma umunyarwanda ashobora kongera kuba impunzi mu buryo ubwo ari bwo bwose ari no mpamvu turi gushimira abatumye abanyarwanda batakomeza kwitwa impunzi hirya na hino ku isi super uyu munsi yashize imyaka 30 urabona uburyo igihugu kisa urabona uburyo abanyarwanda bameze uburyo abanyarwanda banezerewe kubera bamwe bahaburiye ubuzima abandi bahaburiye ababo ku rugamba kugira ngo mu byukuri uyu munsi abanyarwanda be baryama bagasinzira nkuko nyakuba perezida akunda kubivuga ariko iyo ubonye hari umuntu nyuma y'imyaka ugikomeza guha gupfubya guha ishingiro genocide guhakana amateka abaye muri kino gihugu cyangwa se ari n'undi muntu ushaka gusubiza igihugu aho cyari kiri muri 94 super niki kita kiza mu mutwe wa superman aje umuntu nuwo ku kwamaganirwa kure akanigishwa atabyemeraga hanwa burundu ubwo urabyumva ibyo mvuze kwamaganirwa kure kanigishwa iyo byose bibire atabiyoboka cyangwa se ngabyumve agahanwa kuko ni ikibazo ni virusi kandi virusi burya virusi irica iyo utayivuye ubwo rero aho kugira ngo abantu nkabo tubane nabo turabanza tukabigisha tukabasobanura niyo mpamvu ibiganiro biriho nabikubwiye byo ku biganiro birimo biratambuka kugisha abantu amateka kugisha uko jenoside yabaye no gushishikariza abanyarwanda gukumira cyangwa se kwamagana wazana ingengabitekerezo ya jenoside n'igisa nayo ubwo rero nakubwira ngo ubona biterwa n'iki kuba ari umuntu ukibitekereza gutyo kuba ari umuntu ugifite iyo mitekerereze nyuma y'imyaka 30 hari abantu binangira kandi kuri bakuzi Cyril Ramaphosa tagira ngo buri ukuri nti yarakuze uyu wahoze ari president wa South Africa uvuye hano mu Rwanda na ko uyu wahoze president kuko nubwo atari president ariko abahoze ari aba president tuvuge nka Tabombeke tureke Jacob Zuma Tabombeke hari ibiganiro byigeze kuvuga ngire ngo iminsi ishize nagendaga mukurikira uriya ni president wabanjirije bariya bayoboye nyuma ye bajya kubuzuma na n'uyu ntuza Ramaphosa ibyo rero yavuze ntabwo ikibazo cy'ubwoko cy'amoko iyo kigiye mu bantu cya mbere abantu badindira mu mitwe ubwenge buradindira kuko kuva ngo ndi umutu ntwajya muri restaurant ngo baguhe isahani y'ubusa ntibaguha akazi ngo urumutungure umututsi akazi utagashoboye ibyo si ubwo bimaze iki wabyumvishije niyo mpamvu rero nkuriya Cyril Ramaphosa wumvishe ko yavuze ati subiye iwacu ufite ikintu usubiranye iyo imyumvire yahindutse rwose imyumvire yahindutse ariko n'ubundi yari ayizi yigizaga nkana gusa ariko wenda yageze kuri tere aranirebera abona uburemere bifite ariko yari ayizi n'ubundi yari ayizi gusa yashimira Imana nk'uko nabivuze buriya umugabo arigira umugabo arigira iki gihugu cyacu cyarigize bariya bose ubona baza abo ba perezida n'abandi ba
babihakanaga cyangwa baturwanya gukabona basa nkaho bahinduka nta bundi buryo nyine bafite kuko iyo wigize umuntu akabona ntacyo yagutwara arakugana yes uyu munsi ari foto rwose nakunze arekana ubigeze kuvuga tugire gutangira ikigano uvuga ati uyu munsi buri muntu wese yemere kujya mu gisirikare yemere kujya mu gipolisi hari foto nkanje ndi nakunze rwose ya fast sun ya yambaye umwenda wa counter terrorist unit umwenda abantu bakunze cyane ni foto iri gutrendinga cyane reka twigarukire uyu munsi abajene impamvu mbivuze nuko uyu nguno wari umujene ukiri muto cyane abantu bari bamenyereye ko ba muri mu ishami rishinzwe kurinda umutekano wa perezida ariko uyu munsi banamubonye mu mwambaro w'abantu bashinzwe kurwanya iterabwoba uyu munsi abajene nka inspiration of the youth nyuma y'imyaka 30 ubabwira iki message to the youth abajene nyuma y'imyaka 30 nababwira ngo dusigasire ibyagezweho dukomerezaho ba data bagejeje iki gihugu kandi turwanye umuntu ari we wese washaka kuducamo ibice cyangwa se kutubiba amacakubiri kuko nkuko nyine ubivuze nawe impamvu fast sana nyine nkuko ubivuze nawe impamvu ari hariya no gusavinga igihugu kugira ngo nawe atange umusanzu we kuko yakuriye mu muryango wa savinze igihugu kandi ubundi buri wese muto niko yagatekereje yego ndumva aricyo nagusubizaho ngaho kuko umuntu wese muto twese tuzava ku isi ariko susize iki nibura wakoreye igihugu cyawe wabaye super manager wagiye kuri YouTube watanze se n'umusada umwe nibura ushobora guhindura imyumvire y'umuntu cyangwa se ushobora no kubwira abantu agaciro k'igihugu cyangwa kuko urajya ibintu byose ukora reba sekita yawe uri murebe n'umusanzu wawe ushobora kuba watanga kuko umusirikare akora ibye umupolisi agakora ibye umwarimu agakora ibye umurobyi agakora ibye hanyuma ibyo byose nibyo biza guhuza services zigize igihugu kigahagarara upright kigahagarara uri kuri YouTube naga kora ibye rero muri sekita yawe yose urimo ushobora gutanga umusanzu wawe wubaka igihugu super nyuma y'imyaka 30 wiziki wa sharinga abantu bagukurikiye nona wiziki nize ko umuntu yigira nize ko umugabo yitwa umugabo nyine ari ubyigize nta kindi kuko u Rwanda none harura rakomeye ariko nitwe twikomeje ndongera gushimira ingabo zacu RDF nitwe twikomeje abatugana bose bava muri Amerika bava ku isi mu Busuwisi mu Burusiya bose abona batugana b'abanyamahanga bakatuvuga ibigwa ariko nuko twe twikomeje nuko twe twikomeje buryo tutikomeza ntidushobore kwibakira igihugu komanda nta restoring ubuzima komanda ntazana reconciliation ntabe strict ngo yubake igihugu ntahabogamiye ntago none ha izi repetition zibaduha ziba zivugwa niyo mpamvu rero ubundi umusirikare ubundi nya musirikare ubundi iyo umushimye yakubwira ko ari byiza ariko nta ntibimutera umutwe munini arushaho kureba imbere cyane kugira ngo bya bindi yashyizeho ya stabilizing zatagira uza kubyangiza super hari igihe kigera ukaba wakwicara wasubiza amaso inyuma ukarira cyangwa se ukumva umutima ubaye heavy ngiye ngira emosiyo cyane mu buzima bwanjye burangira emosiyo ariko ndanababarira cyane kuko nkunda gusoma Mandela nkunda gusoma Nyerere nkunda no gukurikira Kagame Perezida Paul Kagame no umuntu yavuga ngahore yari sinzi ukuntu yari bubigenze ariko yarababariye kuko umuntu w'umugabo ni kubundamera kuko impamvu ababarira aravuga ati wenda babikoze kubera ubujiji ikindi ntaho naba ntandukaniye nabo nanjye nkoze nk'ibyabo rero bijya bimbaho ariko nagerwa nkababarira nkavuga inti no kutamenya Imana no kutamenya ubwenge
umuntu arigishwa akavamo umuntu yananiranye rero hari izindi nzira za burundu zishobora kufatwa ariko umuntu yabanje kuyoborwa hari abandi nabo bashobora kuba bameze nka gutyo wowe iyo wumvise amarira aje ubigenza gutse kugira ngo ukomeze ugire imbaraga ukomeze ukore ukomeze witeze imbere Icyambere nakubwira amarira ashobora kuza ukariruka ruhuka arayo umujinya amarira ashobora kuza arayo ibyishimo wabyumvise ibyo bintu bitatu hashobora kuza amarira y'ibyishimo hashobora kuza y'umujinya hashobora no kuza y'iki nakubwiye ibintu bitatu amarira ashobora kuza arayo kugira ngo uruhuke mu mutima ay'ibyishimo cyangwa se ay'umujinya ibyo byose buretse ko njye iyo nishimye sinjyandira oya njya amarira yangeza cyane cyane ayangiye ngira umujinya akenshi ayanjye aba arayo umujinya ntabwo arayo kuruhuka nshaka kuruhuka mfite ibindi nduhukiraho ariko hari nk'igihe ikintu kintera buriya nubona emosiyo zaje ukabona ibyo bimbayeho bivuga ngo mba ngize umujinya ariko nkahita nibuka nakubwiye iteka nibuka Mandela ko buriya Mandela nkora ibintu bikomeye cyane nkibuka Nyerere nkibuka na Perezida Kagame kuko Kagame nawe yakoze ibintu bitumvwa n'umuntu uwo ari we wese ese umuntu yarishe uramubwiye uti bana n'undi musangire ibyo bibaho usibye n'abazungu n'abanyabwenge iyo babonye ibyabaye mu gihugu bakabona abantu barabanye ubu baricara barasangira barakubitana imipira barakina barasa n'ibintu bitumvikana biriya bikorwa n'umuntu uri spensho gusa yirengo icyo nkubwira uracyumva yego rero ndashimira bari abantu bakuru bagiye banshyiramo guhindura imyumvire nanjye kuko nanjye hari igihe ayiye ntabyumvaga gutya ariko narahindutse ayiye navuga ariko se umuntu afasha abantu bose arabishe ako kubera ko wenda nari nkiri muto cyangwa ntaramenya ngo nsome bitabo numva ukuntu abantu biyubaka kuko wowe umukoreye ibyo ntawe ubutandukaniye nawe ibyo ndashimira Imana ko nabimenye kandi nkabikura kuki kuri good leaders abayobozi beza naguhaye urugero rwa Mandela naguhaye urugero rwa Julius Nyerere yego hanyuma rero hari abantu ko buriya Nyerere ntago yajyaga yumva ukuntu abantu bicana ari abantu b'igihugu kimwe yajyaga akunda kubivuga cyane Nyerere avuga abanyarwanda wanawongera ugamujya ukabona nawe ntabyumva abantu baricana bavuga ururimi rumwe bahuje imico mbese ukumva ntabyumva wabyumvishije ariko ndashimira Imana ko ubunange hangiyemo kubabarira yego hari umubyeyi wasigaye adafite umwana hari umwana udafite umuntu n'umwe bafite icyo bapfana hari umuntu hari abasirikare bamugariye ku rugamba uyu munsi abo bose iyo tugeze cyane cyane muri no minsi ijana yo kwibuka bo bisa nkaho bakongera bakabwi cyane abo ngabo nabandi wenda ntabashije kumenshoninga reka tubagenere ubutumwa bwihariye supa hanyuma tugenere n'ubutumwa abanyarwanda bose muri rusange muri bintu bihe bitoroshye byo kwibuka abacu bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 hanyuma tugane ku musozo mbere ya byose ndabihanganisha ikindi cya kabiri ndababwira ngo ntakundi byari bumere nta rugamba rutagira ibitambo nta ntsinzi ishobora kuboneka hatagize ikiba urabyumva wa mwana we nta ntsinzi ishobora kuboneka nta cyabaye ntsinzi kugira ngo iboneke n'Imana ari Imana ntiguha ikintu utabanje kuyisenga urabanza ugatutuka ugatera amavuga asenga yakumva gusenga kweri guhamije neza ukabona kurekuriye ikintu umugisha aho washakaga waturesinga ukabona haciyemo ni uvuga ngo biriya ni inyigisho ivuga ngo nta kintu cy'ubusa kibaho nta kubura twari bubona iki gihugu hagombaga kubaho bamwe bakitangira ariko turanashimira Imana cyane nabikubwiye ko nubwo bwitange bwavuyemo intsinzi kuko byari bibabaje cyane inkotanyi zitanga tukanakibura twanapfushije n'abantu banatwiciye n'abantu tukanakibura urumva icyo bihombo ko nibura confrontation cyangwa se aka
twari comfortinze kuko nibura twanakibonye kuko byabayeho ariko turakibona none se assuminga none suppose none iyo bibaho ibyo byose tukanakibura mukaro ntimurokora abantu ariwo mugambi mwari mufite oya ntiturokora abantu majority zikabaho nkuko wabivuze amakamanda agapfira ku rugamba akuri ya Fred yagiye nabandi bari bafatanyije ko nibura ibyo byabayeho ariko ubwo bwitange bwa bamaraso yabo bamenye badushakira ubuzima nk'ubu nibura byavuye iminsinzi tubona igihugu ababo babakomokaho nibura bafite igihugu bafite aho niyo mpamvu dugomba kugikomeraho kandi ndabizi nge ndabivuga nk'umuntu ariko ababyeyi bacu cyane cyane komanda president wacu wabizi kundusha rero ndababwira ko tugikomereho kandi nihanganisha abahuye n'ibyo byago kandi babwira ngo ubuzima ntibwarangiye nubwo waba warahuye n'ibyo ariko humura bawe cyangwa se nawe turacyahagacira umusanzu wawe ari wose watanga mu kubaka u Rwanda yego igihe cyose waba nk'uko nabivuze uri kajoreti uri imfubyi ya genocide ariko ntibivuze ko wa twagu hariya gutanga akato twabahaya akato oya ahubwo baracyari muri twe kandi nabo musada wabo cyangwa se inkunga yabo y'ibitekerezo cyangwa y'ikindi bashobora gukora cyubaka igihugu kihabwa agaciro kandi kigakurikizwa kigahabwa umwanya igihugu kigatera imbere super ndagushimiye nange cyane ndagushimiye nange kasiye ndashimira ingabo zacu nanone kuba abantu bakoze ibi mbona ngire ngo twagiye hariya ku rwibutso twabibonye abirebye numva abantu bakoze biriya bintu ndashimira ingabo za RPA zahagaritse biriya bintu ariko twarababariye nakoze cyane